isomo ry'ubuzima. Hari umusaza wabaga ahantu mu cyaro, yari umuntu utajya ugira amahirwe mu buzima bwe. Abaturanyi be bose bari baramurambiwe, yahoraga yijimye, agahoraganya, mbese agahorana umunabi ukabije. Uko imyaka yahitaga indi igataha, niko uwo musaza yarushagaho kuba umuntu mubi bitewe n'amagambo mabi yagiraga afatwa nk'uburozi. Abantu baramurwanyaga kubera ko imyitwarire ye yari yarabaye icyorezo. Uwo musaza yahoraga ababaye, bityo akagira ingeso yo gutukana cyane, bigatuma uko kubabara kwe kugira ingaruka no ku bandi. Abaturanyi be nabo ntibajyaga bishima kubera umunabi w'uwo musaza. Uwo musaza amaze kugira imyaka 80, sinzi ikintu kidasanzwe cyamubayeho, maze abantu bose batangira kumva amakuru ahwihwiswa. Wa musaza asigaye ahora yishimye aseka, nta gihora yiganyira, mbese n'isura ye irakeye ntiwarura. Abatuye muri icyo cyaro baje gukora inama, maze umuyobozi wabo abaza wa musaza ati, ni iki cyakubayeho kusigaye ufite imyitwarire udasangamo? Umusaza ati, nta kidasanzwe, mu myaka 80 maze nayimaze nshakisha ibyishimo, ariko byose byabaye impfabusa. Nyuma rero naje kubitekerezaho, mfata umwanzuro ko ngomba kubaho nta byishimo kandi nkishimira ubuzima ndimo. Niyo mpamvu mubona nsigaye nishimye. Isomo ry'ubuzima: ntugafate igihe cyawe ngo ugikoreshe wirukanka ushakashaka ibyishimo. Ishimire ubuzima bwawe uko buri, ibyishimo uzabibona.